Reddit kuri subscribe. Shana yari gukumbuye bya. Cyanjye nuko ngo gushora wagiye. Nge n'umunimaze iminsi baranumye mu Bugande. Aha. Nyine nagarutse no munsi. Nawe uracyuranye bagirwa kare wabonye ndi sheri. Oya nawe ndasubwa urumva nakubagirwa koko. Aha cyinyuma byarabaye. Umva n'urukundo ngukunda rwinshi cyane. Nago nakwigera nguca. Yesu. Imyaka ingahe utaza kureba umugore watende umwana agenda. Ahubwo se bamushyizeho umwana. Cyane namwereje kwa nyina kuri nyina. None se mutabona na gute n'umwana wanje numva nkumbuye. Akusaje no gusura mama wabwo n'umukumbuye. Mama se mama nyine nzajya kumusura nabyo nakimara. Uzagendera rero musange yo ntari bikanje guteka. Ugiye guteka saka kaya sugu ibaze ko kugiye akakanya ngo se twatuganiriye iki. Nakundi nyina waje kuza ushaka none umubyaranje nakutuye. Nago kinchaka. Nasoma n'umuntu twabyaranye koko nago. Karabyaranye ariko agiye kureba abandi bagore si imyaka inga yose ishize. Yesu ufite gihamya yuko nashatse abandi bagore. Ikibazo telefone zo hanze ntago zamagare zo mu Rwanda. Urumva rero? Nari bariko niwabura n'ukundi kumugenza. Umva, intwari telefone ufite se ngo nari kuzajya nkuvugisha ku mvuga nkoranyambaga basa. Nakundi nyine reka ngiye. Nagara uko mbyumva wowe wishaka impamvu ahitari. Ahubwo weho ushakira umwanya uhagije ngire. Nyine se mpanyo. Ura mwana wamubonye ute? Ura mwana wo muri danje wa kimwe. Ejo undi nabonye umwana uteye neza. Ego. Mana nabonye. Ufite inyuma. Ya danje. Ako njye namu ako njye kangwe kamusa na mushuka mana jamani. Nawe na mushuka yamo ratibika bya fresh none jewe. Ewe andagenda. Salama kapo. Salama. Na ari bise mana. Nasoma kuri kiza. Meze bite fresh mana. Nasaga sima kawese kari iki kimwa. Sawa na ni. Ya. Ane mucaka cyane kinanga uzi wabandanye nanga ufite formula y'ibyana yifatika fresh ubuze cyane cyane byo mane wowe cyarana gutamenya wowe kubona cyane eh wana na no matu no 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 shakira bo yicana shakira bo yicana mane kimeneka fresh eh risaki njyewe umva njyewe reka nze ngukorere umubikire no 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 ninde sebaze no kugukoraho ni ikibazo ni ikibazo nkikize nuko ari ikibazo ojya have se kubera iki ntago ari ngombwa se kubera iki wenda se umuntu yakuvugisha basi akagukora Na guri musaza wanjye kandi n'uburu mukunzi wanjye. Ase bisaba amafaranga? Oh ya have ntabye amafaranga. Ase muntu nta nubwo yabaho. Nago? Yesu! No. Oh shit!
So new media, go subscribe.